muranyi hanganira cyane harakana nari bagiwe gaseke sinabonye muri ino tekinika ngo ryabereye mu kitwa inteko yo kwikoranabuhanga n'akantu gasekeje ubwo perezida wa sena abandi bose bari bari ku ntebe zabo bamwicaje hasi ndabireba ndabwira mudasobwa rwose burya nayo rimwe na rimwe igikora akazi keza igakoza abantu ibara nk'uko muri kubira kuri iyi foto uri kubona ko abandi bari bari mu ntebe bazi bashyize inyuma ni ku ikoranabuhanga gufata amafoto nuko kuri bigeze kuri perezida wa sena ngo bamwirebere we yibereye inyuma niba yakerewe ari mu gihano niba ari mu gihano yajya avuga ibirindi ariko ni umukuru wa sena dore ukuntu mudasobwa yabisopanije aho kugira ngo nayo imushyire imbere ku ntebe imushyire inyuma ku ntebe reba abandi bose bicaye bari ku ntebe zabo undi bakaje mu nyuma hariya ariko rero mudahe ukuntu masike zibazi bateyeho iyo mudasobwa yari yasaze we nayo yahiye ubwonko nyine nka bene wayo nka ba nyirayo Minisiteri y'ibikorwa remezo aho yageze avuye muri Minisiteri y'imari n'igenamigambi aka kanya rero reka tubahe ikaze mu ngoro y'inteko ishinga amategeko ahagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro z'aba bayobozi bombi reka rero tongere tubahe ikaze n'ubundi ahangari bagiye kubera muhango aho nyakubahwa perezida wa repubulika agiye kwakira indahiro z'abayobozi bashya muri guverinoma abo ni Dr. Ernest Nsabimana twongeye kubasuhuza abakunzi ba Gisovu Kibuye na Gisovu Kibuye Kigali TV tuvumbure za nyaga mu myobo nabonye ubutumwa bwanyu bwinshi cyane buvuga buti Gisovu komeza uvumbure izo nyaga mu myobo ati paka tuzigeze mageragere mwagarutse kandi byanashimishije byanyeretse ko mukurikira urugamba turiho ko muri ku rugamba mwese kandi ko intsinzi tuyifite ejo vuba cyane aho mwageze muti kubera ko wavuze ko inteko rwose idakora none reba inteko bukeye yateranye rwose ngo iri gukora ngo barakunyomoza nyamara nkuko nyine babwije ku mugoroba nabiyerekeye videwo yerekanwe na leta kuri televiziyo ya leta batubwira bati abadepite ntibashobora guhura bagomba gukora akazi kabo ku ikoranabuhanga kuko inteko ishinga amategeko ubanza barayiteje cyamunara reka ntangire mbyerekera itekinika kuko mwabisabye uti se muti joni iyi video se iyi tekinika wabibonye ute niki wabwira kubatahugukiwe kubatabisobanukiwe kubatamenyereye kubona izi video z'amatekinika ngo babitandukanye ndahera ukantu gato cyane koroheje itangira video ngishobora kubwira ku masegonda 30 kuva ku isegonda ya mbere ukagenda ukageza ku isegonda ya 59 ariko njye video ngiye kubashyiraho agace ngiye kubashyiraho karahera ku isegonda rya 37 byibuze kugeza ku isegonda rya 54 bite byagenze gute niki muri buhabone biratangira mbona umunyamakuru wa televiziyo y'u Rwanda arimo nyine yakira aganiza abantu kuko batubwiye ngo ni live ariko aganiza abantu ati tutari hano ku nteko umuhango ugiye gukurikiraho urahiza abadepite nako ba minisitiri n'uyu munyamabanga n'ibiki n'ibiki bijya ku isegonda hafi ya 38 ibintu nk'ibyo mwabonye ko umunyamakuru avuga bakwekaga donc yarahagaze imbere ya sare nyine nk'imbere ku buryo yarebaga inyuma ye inyuma ye rero nk'uko muri kubibona urabona ko isari irimo ubusa harimo abantu nka batarenze 10 byerekana ko nyine ni ibintu byaba byarakozwe igihe abantu barimo bitegura nyine sare itunganywa mu bindi byabaye imbere bibiye kuko ni tekiniko noneho ikirabatangaza ni uko umunyamakuru yahita avuga ati tubahaye ikaze ni live wajya kubona ukabona bamukuriye kuri kamera bahita berekana noneho sare yose wahita ukabona muri sare bategura noneho sare iruzuye yose iruzuye kandi mu isegonda rimwe ribanje sare bakwereka ko inyuma y'umunyamakuru hari ubusa muri kubibona muri kubona ko imyanya yose irimo ubusa inyuma y'umunyamakuru nyamara muri ku isegonda nka 38:39 muhita mubona ko nko guhumbya ijisho uhita ubona sare ihise yuzura ingoro y'inteko ishinga amategeko ihise yuzura abantu ubwo rero icyo cyakubera nyine ikintu cyoroshye guhita ubona nyine itekinika barimo icya mbere cyo ni live mwumve n'uburyo ki asezeye nuko agarutse uhita ubona ko ni video bateretse mu yindi kuko amajwi yo mu gace ka mbere ku isegonda bizogeza kuri 38 wagaruka 39:40 uhita wumva ko ni iyi tonalite ni irindi jwi wumva rishyashya ritandukanye n'ibyo wumvaga ukumva ko n'umuntu nyine atangiye ikindi kiganiro gihabanye n'uko uwa mbere yari asoje mu isegonda rimwe rishize kuri Gisovu rero tukabibazanira tukabaha ikimenyetso ngo mwirebere ngaho manzu rebe gatoya nagaruka mu ikimenyetso cya kabiri n'icya gatatu ubundi nkwifurize ibihe byiza reka ndekere aho rero natinze cyane mugire umunsi mwiza sibyo reka ndekere aho rero natinze cyane mugire umunsi mwiza
minisiteri y'ibikorwa remezo aho yageze avuye muri minisiteri y'imari n'igenamigambi. Aka kanya rero reka tubahe ikaze mu ngoro y'inteko ishinga amategeko ahagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro z'aba bayobozi bombi. Reka rero tongere tubahe ikaze n'ubundi ahangari bagiye kubera muhango aho nyakubahwa Perezida wa Repubulika agiye kwakira indahiro z'abayobozi bashya muri guverinoma. Abo ni Dr. Ernest Nsabimana. Murabyiboneye uburyo ki sare ishobora guhita yuzura mu isegonda rimwe gusa. Iryo ni tekinika nyine de haute qualité ry'agatsiko. Ikindi kintu ntari butindeho nanone cya kabiri, ubahita ubona gutyo kiri ujya no gushaka ibindi bintu bitaho ya ku munota wa cyenda. Ubwo ndavuga ugiye kuri video yose yuzuye kukiragaragara ku rukuta rwa televiziyo y'u Rwanda uri buyihasange yuzuye ku munota wa cyenda. Rero batinya kwa Perezida wa Repubulika umwanya n'uwanyu wafata ijambo, ubwo gahita wumva bahise bakupa leta ateramo cya kirido kubera ko Perezida iyo movement ni video kuvuga ngo bahite bakiramo discours tak barakupa bakiriho cya kinyoni ni cya kirido mujya kumva umuntu gusa mwumve mu majwi gahita wumva ko video ikigahita yongera akajyamo akandi kantu bahita wongera akabakinira n'ibindi bisanzwe ngo Perezida akavuga. Noneho icya gatatu cyoroshye kubona nanone ni iki kintu mwumve ni ku isi ku munota 58 n'amasegonda 25 wahera aho ngaho kugeza ku munota wa 58 n'amasegonda 42 aho ngaho ugiye kumva Perezida ngo arasezeye turi live. None mujye kumureta mubona ko asezeye ngo nabuze byinshi ndagiye mujye kubona mwene wese bakiriho abazungu mwumve n'amashyi yabo bazungu mu nama runaka yabaye hehe ntimumbaze. Noneho ubona ujye kumureta mubona ko bakiriho andi mashyi ya kabiri yo mu yindi sara handi hantu ariko nyine agatabwe kanoneho ari mu nteko abadepite mu nteko y'abadepite ukabona niho bano nta matwi amashyaka ari gukomerwa aya mbere urayumva neza ukanabona ko abayakoma barimo ni babazungu ifoto ya mbere ugahita wumva amashyaka ya kabiri yinjiyemo nayo ugahita ubona bari kuyakoma hehe ari gukomerwa hehe ngo mu nteko. Donc niba ngo nama ariko n'ubuswa cyangwa nikazi wabashaka ngo babahe mwebwe mutarasobanukirwa cyangwa mutaremera ibyo tubabwira kugira ngo byibuze namwe mubona akantu muheraho mwemera ko iyo ugifite ikibazo ko tugomba gufatanya kugira ngo tugishakire umuti ko tugomba kugerageza kwishyiramo ko inyungu z'igihugu zigomba kuza imbere inyungu za buri muntu bwite kuko iyo igihugu giteye imbere wese atera imbere. Mu Rwanda umuntu wese aryama agasinzira nta wirwa ahunga nta wirwa afungwa amahoro yasesekara ubitera rero ntabwo ari abantu 100,000 babikora ni akagurupe kabo bavantara urumva ko ni gatoya nawe ntiwigaye ubuke namwe muri bake mushobora kukigezayo. Noneho ba baturage benshi bari gusufura uyu munsi bari kubabara noneho bakongera bakishima ku bwinshi bitaruka nuko ari kubabara murumva ari ibintu byoroshye bisaba abantu bake icyo bisaba nyine kuko byiri kwicwa n'abantu bake habonetse n'abandi bake bazima babivura bakize iyo ndwara ngayo nguko. Ubwo uhereye kuri ibyo mweretse ushobora kutubona nyine ko agatsiko kare kushaka none se Perezida w'u Rwanda yabaye ikibonumwe Perezida w'u Rwanda aboneka gusa iyo abantu babigize kandi akaboneka erega nabibabwiye ejo Perezida w'u Faransa 5e puissance mondiale igihugu cya gatanu mu bukomezi ku isi kikaba icya kabiri mu cyo bita réseau diplomatique ku isi nyuma ya Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika. Perezida w'icyo gihugu akaza mu Rwanda akajya gusura abana b'u Rwanda mu bihe bikomeye bya corona abaza ari mu kato nyamara umukuru w'igihugu we nta uramukiryera ari mu bindi bihugu bifite abapolitisiye bafite umutwe uwo mugabo baba baramwebuje kera ari mu bindi bihugu bifite abantu bakireba gusa bafite rwose gukunda igihugu cyabo bumva ko bibareba kugiteza imbere icyo kirahabye ngo bahaguruke basakuze ese nk'abanyepolitiki umunsi basinziye bacecetse kandi ngo n'abanyepolitiki ubu mishingano zabo kumwe politisi yivuga iki mu mishingano zanyu ari izihe koko mwabagabo mwe mwababyeyi mwe mwabamama mwe ngo muri abanyepolitiki nese kwa politiki ni umwuga nawe kwa opposition ni umwuga ntabwo nava muri opposition ngo bakwigomeza nk'intambara y'ingofero yo kumwopoza ariko ntacyo ukora umwopoza nyine abantu byagahindura ibintu none mwebwe amafaya aboneka ibihumbi n'ibihumbi muragamitse mwegamye hariya amadefuleti yakora amafuti y'agatsiko amafuti nk'ibihumbi wa mwanya hari mwagombye guhera ngo muvuge mugaceceka mugasinzira mutiba agaciro katukoze za ruswa gatugira ibihugu mpuzamahanga amaradiyo n'ibiki none ibyo bihugu nayo maradiyo biri kugasenya none umwe muracyaketa ngo birababaje ko izo za BBC za Aljazeera ziri kumena agatsiko mwe muri hehe muri hehe mwabagabo mwe mwabadamu mwe mwabajene mwe iki gihugu ni icyanyu se hari kuzabwira Perezida Nahimana Thomas akazashyiraho yewe sheni bigisha kumenya ko muri abantu ibigisha kumenya icyo muri cyo n'uburenganzira bwanyu hari simbiza amanywa nijoro hari hari cyo byatanga ndavuga mu mwanya politiki makazi kandi nakaye sije mudashobora kuba mwabuka mu muvuge ngo dore ibi umuntu umunye politiki umupolitisi uri muri opposition aharanira buri gihe abateye ijisho leta kugira ngo itagenda neza cyose agishyira ahagaragara nibiba ngombwa yerekana ko afite umuti w'icyo kibazo abaturage bazamutore mu matora
ntabwo umupolitisiye wo muri opozisiyo ashinzwe kurengera leta, ashinzwe kwirwa ayisigiriza ayiha amabizu. No, umuntu wo muri opozisiyo ahora ahanze ijisho leta. Perezida amara imyaka ibiri atarajya mu nama n'abaturage nk'uko byari bisanzwe, nubwo yari wari warabishyizeho muhamagara muti habaye iki bite. Noneho hari amarira ari mu banyagihugu mu banyarwanda uyu munsi, mugahita mwavuga muti ariko ibi ni ibiki, ibi ni ibi. Mwabwiye ko muhora mufite amaliste y'ahantu habaye ibibazo mu gihugu, hano hagize gutya, hagize gutya, hagize gutya, habaye ibi. Hari ibyo nabonaga ejo bundi by'umuturage wo muri Gicumbi wagiranye ibibazo bino by'akarengane na Gitifu, afata ingufu ajya gufunga ibiro by'aho yakoreye ntibari kumanya ariko kagari iko ntagaragaza ubwo muturage niba muhari kubwiye ku nyungu ze, akaba ageze ubwo ahaguruka agakora icyo gikorwa. Mwebwe reka da nk'ibi bihinja kabisa, muri uko abaturage bagiye bacaganya na gafata meya muhehe ndamwibagiwe aragenda muri uko wundi ariko amenezo garaza umuturage avuga bati ndaguhana amuhereza inkoni, muri uko wundi wagiye agafata imodoka y'umuyobozi kubera kubicara ku mutwe gusa, avuga ati sindi bugutere ibuye, sindi bugukomeretse, ariko iyi modoka yawe ngiye kuyitwika kugira ngo wumva akarengane ubabare natewe n'akarengane kawe no kundenganya. Abaturage bari kwivugira ibyo ari nk'abantu b'abapolitisiye bazima, ibyo birahagije ngo bihagurukireho noneho muzengereze umwanzi wanyu. Umwanzi wanyu ni FPR Inkotanyi cyangwa umwanzi wanyu ni abaturage n'igihugu cy'u Rwanda? Umuntu yakibaza icyo kibazo, ubu ntabwo agatsiko kakagombye kuba kagihumeka nyuma y'uko mwiboneye ko nta Bongereza bakarutse, mukibonera ko Abanyamerika bakarutse, ugasanga nk'aba munsi Abanyamerika banze kubatumira mu nama ya demokarasi ejo bundi, mugahera aho ngaho banze kugatumira kubera ko babona ko katujuje izo kondisiyo, ariko nimudahaguruka bari kukabarwanyiriza mu mwanya wanyu, nimudahaguruka ko babikora bakore babahaye geste, babahaye akaboko, babereke ko mwarenganye kandi biteguye kubarwanirira. Mwebwe mwabageze zenge murazunze itwe muri kubireba gusa muri arebera. Rubyiruko nimuhaguruke, nimuhaguruke mufate igihugu cyanyu mu maboko yanyu, mureke abo basaza n'abakecuru bararushye barananiwe, kuko ntabwo waba ugize ayo mahirwe Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika zivuze ziti u Rwanda na Paul Kagame nyakwigendera ni dictature, ntabwo bakagombye kuba ari aba, ntabwo bakagombye kuba bari ku butegetsi, ntabwo dushobora kwicarana nabo ku meza ngo nimuhite muzamukira aho ngaho, mwe muri za Burayi, mwe muri za Amerika, ngo muhite mujya muri minisitiri, muri ya maminisitiri mu ambasade, muti twararenganye koko, kuko niba babikoze bafite amakuru, ariko ntabwo bazaza no mu nzu iwanyu kubakuburira kubogeza amasahani. Kimwe na bimwe bitera agahinda iyo ubona abantu nk'abo ngaho, kandi ukajya wumva rimwe na rimwe bagiye mu biganiro bari kuvuga nyine nk'abantu b'abexperi bavuze, uravuga uravuga iki? Udashaka guprofita iyo okazio, Ubwongereza buziritse agatsiko kubera gusesa abagina n'iki n'akarengane, bakabereka ko babibonye mukicara nawe wahaguruka agenda ajye kuri ayo mambasada, agenda ajye nimwe muri mu Bwongereza, mukeneye nimujye kuri minisiteri y'ububanyi n'amahanga musaba ama audience, kuvuga gusa birahagije, ntawe wamenya. Ndetse na Kagame bo mutekereza ko bagiye Abanyamerika baje bagafata Kagame mu cyumba aho yari aryamye, bati ngwino hari geste yakoze, hari icyo yakoze kugira ngo agubire nabo, mwe mwakoze iki? Uretse kuryama mukarebera n'abaturage bakicara hariya kubategereza ngo murabarwanirira. Banyarwanda, niyo mpamvu bahamagarira ngo iyi kipe shyashya iriho kugira ngo izungure ikure igihugu mu mwijima, ikure igihugu mu gahinda twashyizwemo, muyishyigikire uko mubishoboye, mushyigikire amaraso mashyashya, tuve muri babandi ba kera, ba kera bari mu byabo mu madosiye yabo ashaje nk'ibikabutura byacitse cyangwa se bya bindi babandi nka ba Vincent Biruta bagundikiye amagi y'amahuri, ntabwo ari amabuye, ni amahuri. Kiriho kirabo cya bwasa gihe wateye iwe ngungu bari bambudukanye nabigira gute kuri ise, ntawe ujyana umwenda sha muzishyura kugeza ku igarama rya nyuma, nta mwenda muzajyana, ntibizashoboka, ntibibaho, iwanyu ni mageragere. Icyo cyo rwose nagira ngo kibemeze, iyo kadoro nayibahaye kabisa ni mageragere, ariko nta kindi umuntu muhe ikimunezeza. Ukundo unezezwa no gukundwa n'urukundo n'amahoro, uba rukundo kawe umunyamahoro, iyo wayi gashoza ntambara urayirwana. Uyu munsi mufite mvuza kuyitsinda, reka da ni ugutaza mu gisufu bwa mvuze ndi inteko ishinga amategeko ngo reka, ndetse murabibwira, ndetse murabyereka Abanyarwanda bayoboye ko imyaka ibiri ishize buri gihe mwerekana ibyabaye ko byabaye ku ikoranabuhanga, abadepite barabuzwa n'iki kujya mu nteko byacyo ku kintu gikomeye nka DJ y'igihugu mukabaheza ngo bari mwumvi wabari mubabwatare mu bikize, ni ibidufu se ngo tubimenye? Oya, muranyihanganira, hano ni kuri Gisovu aho dushaka umuti w'ikibazo cy'u Rwanda, aho turi ku rugamba. Niyo mpamvu iyo tubabwira ntabwo dufata uruhande uru cyangwa ruriya, twerekana amakosa ari gukorwa mu gihugu, tukanashaka ngo turebere hamwe icyo twakora ngo ayo makosa aveho ahagarare cyangwa se ntazongere no kubaho ukundi. Hari bo mpera mbwira ba Vesa bawirirwa Gasana ngo nta ujyana umwenda, mujye kubaza Jeannette Kagame, mumubaze ati hari ujyana umwenda, mujye kubaza Ange Kagame utera ujyana umwenda, azabasobanurira
niko bimeze banyarwanda banyarwandakazi ubwo ndagira ngo mbereke eta turimo mu gihugu igihugu cyacu kirimo uyu munsi opposition yagiye mumva gifugirira hari igihe cyageze ikarira rwose ikarira ikavuga ariko nta ushobora kuyumva kubera politiki ya FPR yari igezweho bamenamo amafaranga y'igihugu ibiki byose mwarabyumvishe bayobereka urutonde bishyura ibinyamakuru bishyura iki ibyo byose byarabaye birarangira ikibazo kiri mu Rwanda uyu munsi n'umunye politike nuko tumeze ka cyakirondwe ku ruhu rw'inka tukaba ari byari ngo baringa tukatukuri inyuma cya kintu ngo nari umugabo ariko tukibagiwe shyira akajambo kamwe ngo ntihabwe intebe nari umugabo ntihabwe intebe FPR yabayeho igira amateka yayo irazamuka ariko uko yazamutse ngira mu politiko marangije gupfa irameneka kuko yazamuye n'amahanga ayo mahanga yizamuye na Amerika na Ubwongereza nibo bayizamuye none uyu munsi njya murabizi ko Ubwongereza no ntibishoboka ntibagihandaho umunyamerika yabi biyerekeye ku karubanda ati nta gushaka kwakira no kuganira niba n'intuza n'iki gisimba n'ababicanye none se niba abari bo bari baduteje ikibazo niki turi gukora uyu munsi erege intambara igomba kubiya abaturage niyo mpamvu ari nako shimira perezida Nahimana Thomas nuko ariko mu mwoko yaba politisiye baringa abibazana kuko ni igihugu cyanyu politike ni mwebwe igirirwa n'ibyanyu uyu munsi buri wese arabyumva buri wese yumva ko icyo yakora ahubwo akababazwa yemera no kuba yumva nta bushobozi afite bwo kugira icyo yakora mu gihe mu minsi yashize buri wese abagateza amaso hari abateza amaso ngo FDLR hari abateza amaso ngo Bakayumba Nyamwasa n'abandi ariko uyu munsi bimaze gusobanuka abanyarwanda bamaze kumva ko bibareba ni nacyo cyari cyarabuze burya ba bantu cyagihe iyo baza kubishobora bakamenya iryo banga ko niba ushaka kurwanirira umuntu agomba kugufasha ntabwo ari gutabara umuntu ngo nuhagera kandi arwana ari ikintu cy'igisore ngo guterera na kureke kandi na mungana aho kugira ngo akwegere mu huze imbaraga mu kimene cya gisore arakuretse kubera ko cyangwa kubise ngo ngo kimukubitire urumva ko aho haba harimo ikibazo ya simbatindira najya wabibutse kwifuza kutuganiriza ni kuri nimero ikurikira urandika akamenyetso ko guteranya ushyireho 25 ushyireho 67 ushyireho 60 ushyireho 27 ushyireho 99 wongere ushyireho 91 utweze ubutumwa bwawe video audio byanditse foto byose uko bishoboye ibyo byose muri communication ku rugamba muri iki turabikeneye abanyarwanda barabikeneye bene wanyu barabikeneye ngo bamenye uko mumeze aho ngaho ikarongi bamenye uko mumeze aho ngaho rusizi hari ikibazo tuzakigaruka hejuru aho bari kwiba abaturage ariko televiziyo y'u Rwanda ikaba iri muri iyo propagande ku buryo bwo hejuru cyane cyane aho bari Minisiteri y'ibikorwa remezo aho yageze avuye muri Minisiteri y'imari n'igenamigambi aka kanya rero reka tubahe ikaze mu ngoro y'inteko ishinga amategeko ahagiye kubera umuhango wo kwakira indahiro z'aba bayobozi bombi reka rero tongere tubahe ikaze n'ubundi ahangari bagiye kubera muhango aho nyakubahwa perezida wa repubulika agiye kwakira indahiro z'abayobozi bashya muri guverinoma abo ni Dr. Ernest Nsabimana sibyo reka ndekeraho rero natinze cyane mugire umunsi mwiza